Runi mutumirwa w'uyu munsi, guest of the day, Musa. Imeze bite? Fresh amakuru se. Neza. Banza uzamura ariko iki kintu nyirebe neza. Kukanda bagashize ku rade banza. Kan se, wagira ngo duhite tugashyire ku mugaragaro. Ndiyo tukaronchinga uri tayari. Ariko tukaronchinga bana, kukanda reka ka wari umuti. Kanda rero ni gutya bimeze. Abibonye. Yo, amita DJ Bob niwe mutumirwa dufite uyu munsi. Ndizera ko nta muntu uzi muzika nyarwanda cyangwa wakurikiye muzika nyarwanda utazi DJ Bob. Yeah. Niba utaranamubona ariko byanze bikunze izina urarizi kuko uyu ni umugabo wakoze ibintu bitari byoroshye muri iyi muzika yacu. Bob, amakuru y'iminsi ba? Cyarebye nta kibazo. Ntari be. Muri iyi minsi suherereye. Cyara muri iyi minsi ndahari. Ni minsi mbese ndi muri celebration yo kuba baranyibutse bakibuka akazi twakoze kiriya gihe bakibuka ibintu inzira zari ziguranye twagiye ducamo nibyo ndimo kandi gusa mbwira ngo happy birthday. Nesiko nibuze kugutungura birthday yanjye. Happy birthday. Ryari ijoro ryakeye mbese byari fire mbese urabona utotse turacyandimo ariko urabona yuko mbese ya bimeze neza. Ibintu ni neza cyane. Yo, Bob, iki gihembo wagitsindiye nk'umuntu wagize uruhare mu guteza imbere cyangwa mu gukwirakwiza indirimbo z'abahanzi nyarwanda. Ntabwo kino gihembo nagitsindiye, naragihawe. Waragihawe, yes. Nakora ko iyo ngitsindira nta muntu twahatanaga. Ubundi muri za Amerika za Billboard n'iki byose bajya abantu bafite za 70 imyaka ya za 70 baba bashaje cyane ariko njye nishimiye yuko bakimenye narageza muri iyo myaka bivuze ngo turacyafite akazi kenshi ko gukora Bob, ibintu byo kubaninga cyangwa gukwirakwiza indirimbo z'abahanzi nyarwanda wabitangiye ute? Nta kazi karekare biriya bintu bitajyana bitangiye niga muri secondaire ndi mu mwaka ndangije secondaire ndangije ninjiye université nize umwaka wa mbere wa kabiri ntago nawurangije wa kabiri rero kuba narawurangije nahise amafaranga yo kwiga wa kabiri kuko yose amafaranga y'umwaka bayampangiraga mu mwaka wose bagata bayama yose nahise nyafata njya kubyigamo njya kubyigamo ntabwiye umuntu umwe n'uwayamaga ntago yarahari ngo njya kubyigamo nyine ubwo ndumva hari muri 2005 ya muri 2005 ndumva muri iyo myaka nibwo nagiye njya kubyigamo njya gushaka abantu bingigisha njya hanze Kampala ndabyiga maze kubyiga maze kubimenya n'iki byose nubwo byangoye nshaka na mashini mitamanuka ngaruka keji nawe ndabikora ntangira no kugigisha abandi tutangira gutwika. Ni wowe muntu wabikoze bwa mbere keje gusa ntabwo ari njye wabikoraga bwa mbere hari abitwaga ba Julius babisoso barabikoraga ariko ntabwo bakoraga nk'ibyo twakoraga bakoraga by'amafilime babikorera mu rugo hari Julius hari umugabo witwaga Julius ndamushimiye cyane ni umwe mu bantu nabo bagiye banyereka utuntu twinshi ariko nta bandi bantu bari bahari babikoraga cyane icyo gihe hari n'undi mugabo witwaga Meto abantu benshi bamuzi DJ Meto yarapfuye amaze igihe kinini apfuye nawe yarabikoraga icyo gihe uburaje abo bose urabatwika ebana boba ba bob izina riratumbagira byabaye byiza ko yaka icyo gihe twari turi kuva muri analoge twinjira muri digitali nibwo hari hatangiye gahunda yo kuva muri analoge twinjira muri digitali bivuze ngo njyewe icyo gihe nakuye umuziki wa analogi mushyira muri digitali kubera ko icyo gihe ninjye wakoze nkafata amakasete makaseti ya manyeto manyeto urayizi ushobora kuba urumoskura yasi ya manyeto nkakisha muri mashini hari hariyo bita pinacle nkakisha muri pinacle nkashyira muri computer nkeditinga nkagira digitali nkashyira imihanda ugashyira imihanda ya hanyuma wari ufite studio yatwikaga bya atari iyo studio bivugwa ko kugira ngo umuntu amanike kugira umuhanzi amanikemo ifoto ye byabaga ari atari tubwire kuri iyo studio ubundi byasabaga iki kugira ngo umuntu ashyiremo ifoto ye iyo studio ni yavuba cyane ni muri 2010 guhera muri 2010 muri 2010 nibwo iyo studio yari guhera 2008 2010
nibwo muri studio nyine studio urumva icyo gihe nyine kugira ngo twakora icyo gihe mbese twihuse mbese ariko ndahita mbikubwira impamvu icyo gihe umuziki w'abahanzi b'Abanyarwanda kugira ngo uzamuke cyangwa umenyekane twari dufite ibintu byari bigoranye cyane hano twari dufite abantu benshi b'abanyamahanga nibo bacurangaga hano cyane mu Rwanda ba Chameleone bari bagezweho ba Mr. Nice ba Roriro ba Farias Burundi ni ukuvuga ngo ibyo bintu rero byaraturyaga cyane tukavuga ati ni gute twebwe ko ari abantu turusha kuririmba tutagira abahanzi bacu natwe ngo bakore nk'ibyo ariko ko mbona ari n'ibintu biciriritse cyane none icyo gihe nibwo natangiye kugenda ndeba bamwe nkagenda mabwira ati nyamara iki kintu cyashoboka ndumva ati se ntanabigoranye ariko kubera inshuti nke zimwe nari ngiye mfite iriya mbwa ati ngiye nabicisha amashuti tukabikora nk'iki byose tukagenda tubigerageza birashoboka noneho twakoraga icyo gihe iyo ako wari uvuze ngo ko muri studio k'intunze iyo yari strategy ni strategy yo kugira ngo abantu bakore nabo kwa ko nari mfite studio ni ngiye rufite studio mu mujyi hagati mu kadomo ku mujyi niko twahitaga downtown ni ukuvuga ngo byari ukugira ngo umuntu wese akore namara gukora mbese yumve yuko ifoto ye mbese ni ukuvuga ngo muri studio yanjye habaga harimo umuntu uri hit mu bantu bari gukora mbese iyo wabaga uri gukora ukaba ubona uri gukina ukumva uri gukina ku maradiyo ariko ukaba udafite ifoto ku muhanda icyo gihe yumvaga bigoranye cyane gusa nibibanzaga narabigurishaga ariko nubwo nabigurishaga ntabwo nabihendaga kandi nubwo nabigurishaga ntabwo nabigurishaga bose kubera ko hari uwo nabikoreraga ku giti cyanjye nkurikije emotion yanjye hari uwo nabikoreraga nkurikije ko yaje akabinsaba ariko nyine ni ukuvuga ngo icyo gihe muri iyo myaka umuntu wabaga ari hitsi ntabwo wamuburaga muri stage nkuvuga ngo n'umuntu wese wazaga ashaka kumenya abantu ni bande bagezweho adakunda wenda kumenya iki byose yazaga ku muhanda akaza akareba agahita amenya runaka agezweho runaka uriya agezweho runaka uriya agezweho runaka uriya agezweho Kabisa. Murumva rero ko rwari urugendo rutoroshye cyane reka nsabe badushyirire hariya badushyirireho nimero mushobora koherezaho ubutumwa bugufi ntabwo ariyo guhamagara niyo koherezaho ubutumwa bugufi cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp mukagira ibibazo namwe mwibariza DJ Bob King of the Street Bob muri iyi minsi mwari mufite ishyirahamwe ryahurizaga hamwe aba DJ riracyahari ryitwa United Street Promotion hanyuma kuki ninde uyoboye United Street Promotion ubundi n'umudamu witwa Liliane Liliane mbatamuriza Liliane ubu ngubu mbese kwa ibintu byacu ni gahunda ya leta mbese navuga ngo ntabwo twahora buri gihe tuyobitura abagabo gusa tugomba kuvanga n'abadamu bakajya mu buryo uyoboye n'umudamu bamwita batamuriza Liliane umudamu niwe uyoboye street umudamu niwe uyoboye imihanda urumva ko ibintu biba byarazamutse mu bahanzi bose wagiye ufasha muri biriya bihe ubungubu abenshi baratumbagiye utaravuye mu muziki ubu yabaye mu legend yabaye umukapo baracyazirikana ibyo wabakoreraga bakaza kugufasha gusa icyo navuga ari amajorite y'abahanzi bo mu Nyarwanda si kuri njyewe gusa ntabwo bajya bazirikana amajorite mbese nawe mvuga izina nawe iki byose ariko hagati aho ngaho hari abazirikana nanone hari abavuga ati twavuye aha byari bigoranye byari bimeze gutya na gutya musaza twaramugoye yaradufashe uko byari bimeze iki gutya na gutya barahari gusa ariko aya majorite ngo ngo mu benshi iyo abonye aciye ubwo ngo aribagirwa abenshi niko bameze tu ntabwo ari ibintu by'ibanze urumva ntabwo biba byoroshye hanyuma icyo gihembo kivuze iki kuri wowe Bob ukurikije inzira zose wanyuzemo ukurikije aho umuziki wari uri n'aho ugeze uyu munsi bivuze iki kuri wowe nyuma y'akazi kenshi twakoze nyuma y'inzira nyinshi twaciyemo iki gihembo kuri njyewe narakishimiye cyane impamvu nakishimiye cyane nagihawe n'abantu basobanukiwe kandi harimo bamwe banzi cyane harimo bamwe harimo base twakoranye kera banzi ba papa babo banzi wenda bashobora kuba bananagane simbizi urumva iki gihembo ni ikintu nishimiye cyane kubera ko ni ikintu cyanyeretse yuko bajyaga babimbwiye wenda hari igihe ntabyemeraga cyangwa abyumva nkumva ari za nshuga z'abantu ariko ni ikintu cyanyeretse yuko hari akazi twakoreye igihugu kandi ako kazi katanze umusaruro kandi n'ubu kagitanga umusaruro
nicyo me ahanini nicyo kinyereka yuko mbese hari ikintu twakore hari mbese aho umuziki wacu ugeze binyereka yuko natwe hari tafari twashyizeho hari tafari mwashyizeho Trezo nshyiriraho iyo nimero abantu baduha ubutumwa bagire nibyo babaza DJ Bob dore ko ndabizi ko mudukurikiye muri benshi cyane ba muri kubitwereka ko mudukurikiye muri benshi namwe reka tujye tubaha umwanya kugira ngo mugire icyo mutubwira hanyuma Bob uretse award yonyine envelope yari iherekeje award yari iremereye bingana iki naivuga gute nge na envelope nashakaga Nambirope nashakaga icyambere nashakaga kubona ni respect kwa kunda abantu bahura bakubwira ikintu ari benshi bahurira ku kintu ari benshi Nambirope nari nyeneye ikintu cyambere nari nyeneye ni iki ngiki ni save yacyo nicyo gisubizo cyanjye iyo ibaye award ya kangahe mbese ishobora kuba atari icyambere ariko nicyo cyambere nishimiye kubera izina ryacyo izina bagihaye icyo gihembo ntabwo ari cyo gihembo cya mbere mbonye pe sina ngombwa kugira ngo n'ibindi bindi mbivuge wenda mbipromotinge n'iki byose ariko nicyo cya mbere ariko nicyo cya mbere nishimiye kubera izina bagihaye izina rijyanye n'akazi twakoze ntabwo wagihataniye ubundi bindi hari igihe hazagamo ibintu byo ibikombe baratanira bimwe kumva ngo hajemo n'amakata n'iki byose wenda n'ibindi ashobora kuba harajemo akaza simbizi ariko gusa izina bagihaye ndumva bimeze fresh cyane hari abantu batandukanye batangiye kutwohereza ubutumwa kuri iyo nimero iri aho ngaho byo yagize ati ngo hayi bimeze gute Bob ndakwemera ni Tracy Kabeza umuntu agushaka yakubona gute Ivan ndakwemera uwo wadutwikiye tu urakoze cyane Tracy umuntu ngagushaka Bob ngo yakubona gute wenda arashaka ko uzaza kumucurangira muri anniversaire y'umwana we nyuma ya corona cyangwa arashaka kuzaza ugacuranga mu bukwe bwe nago njambura ngembarizwa muri United nk'umunyamuryango wa United United ikorera Nyamirambo kuri Maison Trésor ifite kampani bikorana yitwa True Arts Entertainment ikorera nanone ku itaje iri kuri 40 kuri 40 mu itaje yitwa Mbaya House nago aho hantu ko ari habiri wahambura unyeneye ugereranyije umuziki w'ubu ngubu n'umuziki wa biriya bihe wo muri biriya bihe ubona ishusho ari iyihe itandukano ririmo hagati aho ngaho umuziki wa biriya bihe tubikora ntabwo habagaho bino bya entertainment habagaho zingo zino za YouTube n'iki byose ntabwo byabagaho byari bihari ariko ntabwo byari bizwi n'abantu mbese bari bazi gushakisha urumva ariko ntabwo byari biteye imbere cyane YouTube yari itangiye kuza numva za 2003 nibwo mbese iki byose biza nibwo yari itangiye kuza ariko nabwo ntabwo habagaho ibirahure ni ukuvuga ngo indirimbo zigaragara neza iki byose nibyo bitangiye kuza n'iki byose ntabwo byabagaho mbese Facebook nayo yaje nyuma dukora umuziki rero kiriya gihe ntabwo wakoraga umuziki ukaba ugomba kuwujyana ku muhanda ukawujyana kuri radiyo runaka ukajyana ku indi radiyo runaka ariko none ahantu bitandukaniye n'uyu munsi umuziki w'uyu munsi ni umuziki urimo ikintu cya entertainment cyane urimo na social media mbese ni ukuvuga ngo ubungubu interineti yateye imbere cyane cyagiye ntabwo ari izwi cyane bisigaye tuma ibintu byihuta biri ibintu birihuta cyane cyagiye ntabwo byabagaho niyo difference ikindi kintu umuziki wa kiriya gihe wabagamo abapeti wabagamo abantu bamwe ariko kino gihe urabona ko urabizi no muri Kisama Award hajemo umuproducer mushyashya umaze amezi abiri cyangwa atatu hazamo n'umupeti mushyashya ibyo ntabwo byabagaho ni bimwe no bintu nshimira cyane ikintu nshimira cyane kugeza uyu munsi ni uko uyu munsi hari abapeti benshi bari kuza bashyashya babizi peace up ku mupeti wanjye bita cowboy
umupeti mushyashya w'umuraperi mumwitege mu minsi iri imbere ibintu azabakorera cowboy ebana mumwitege aza mbese sinzi nawe uzamubona mu ba upcoming ubu ngubu hari kuza ama upcoming menshi menshi mpaka ku buryo gushakishamo n'uhagabira ikibazo ugasanga batekeje ko hajemo n'amakata bigaragaza yuko rero hari difference icyo gihe nta ma upcoming wabonaga urumva ntago byabagaho ya bob ya hari umuhanzi mugenzi wawe reka mvuge mugenzi wawe ko nawe yabaye mu muziki mu bihe bishize MC Tino kare yahoze avuga ukuntu umuhanzi yamusuzuguye kandi yaramufashije ni kuvuga ngo yafashije umwe mu bahanzi yafashije mu rugendo yamutumiye muri interview aramusuzugura ibyo bintu wowe yo bikubayeho ukabona nk'umuntu wafashije umuhanzi wafashije ntabwo ari kukwitaho ntabwo ari kurekonesa ibyo wamukoreye ubifata ute wenda ngiye kongera isubiramo ariko nabisubije nabisubije nakubwiye ngo abahanzi ni nk'indwara ni nka virusi abahanzi bacu ntago bajya basubiza amaso inyuma ngo amenye ngo naciye hariya bamfashije gutya na gutya akangaka pulsa nibo bakanshyizeho ntabwo ibyo bintu babigira basaba yuko niyo ndwara bazana yivuza ndabisa benshi barayigira ni ukuvuga ngo iyo umuhanzi afite ahantu amaze kugera benshi hari na benshi nzi bakina indirimbo ye rimwe gusa ibana bigahita biba ibindi bintu birenze ibyo ntabwo ari ibintu bitangaje ntabwo ari ibintu namubwira ngo Tino yihangane ntabwo ari we wa mbere si n'uwa kabiri si n'uwa gatatu si n'uwa nyuma n'undi bizaba mu gihe indwara itarashira namubwira ngo yihangane kandi wenda umuhanzi nawe azisubire ikintu nasaba abahanzi ni ukuvuga ngo iyo ndwara bayikuremo ni indwara barwaye niba hari abo bayivuriza cyangwa bakareba ukuntu bagera ariko ni ukuvuga ngo icyo kintu kirahari kirahari ntabwo ari ku muntu umwe ntabwo ari kuki hari benshi tumaranye igihe kitari gitoya hari na benshi baba superstar atari abasitari baba superstar hano kino bagiye bama n'akazi ebana ngomba kuri akazi karenze nkabakorera akazi nkitanga n'amaraso nayo nakuri yose nkashora n'iki byose ariko warangiza nyuma nkababura barenze nshobora kukubwira izina hano bikagutangaza niyo ni ukuvuga ngo ntabwo ari ibintu utangaje Tino yihangane si we wa mbere si nawe wa kabiri si nawe wa nyuma tu gusa icyo kintu kigomba gushira ya mwabibonye rero mwamwumvishe DJ Bob hari ubutumwa bwinshi mwohereje bwagiye buza ariko bwose uko buhaba uko bungana ndabusubiza n'ubundi ndabuhereza DJ Bob agenda basubiza ibibazo mwagiye mumubaza kuko murabizi ko buri gihe umwanzi w'ibintu biryoshye ni amasaha ariko reka tubabwire ngo mwakoze cyane abadukurikiye mwese harimo abadukurikiye muri ku Muhima abadukurikiye muri Nyamirambo igikondo aho kwa mama boy ku Muhima mwese abadukurikiye peace abari Nyamirambo abari Rwamagana abari Kimironko n'ahandi hose na za Kayonza mwese reka bashimire kwa mwabanye natwe DJ Bob turi gusoza niki wabwira abakunzi bawe n'abakunzi ba muzika muri rusange ku bakunzi banjye ndabashimira kugeza uno munsi hari abantu benshi bagiye banyereka yuko akazi twagiye dukora kuva kera n'ubungubu bakigaha respect bakigashimira abantu benshi bagiye banyereka ibintu byinshi bimwe ntari inanazi hari ibintu twagiye dukora tukabikora ari nk'imikino ari ibintu bikomeye cyane tukabikora turi mu myaka yo hasi ariko mu myaka yo hejuru bamwe bakagenda babitwereka bakagenda batwereka yuko hari n'ikintu twakoze gikomeye bakatwereka ingero z'ibintu twagiye dukora bakavuga ati iki ngiki kimwe gikuye hano mu kigeze aha ngaha mwarakoze cyane abo bantu ndabashimira hari abantu benshi b'abakunzi banjye bagiye banyereka urukundo cyane cyane bagenda bama amamesaje nabonye amamesaje menshi cyane kuva ku bahanzi kuva ku ba fans no ku ba presenters abo bose mbashije kubona umwanya wo kubashimira kano kanya mwarakoze cyane ikindi nabwira abafanzi nabwira fanzi cyane cyane b'umuziki nyarwanda umuziki wacu urimo urakura umuziki wacu ukeneye yuko tuwutera inkunga kuwutera inkunga rero ntabwo ari ibintu bikomeye cyane ntabwo ari ibintu byatari ni ibintu byoroshye cyane ni ukuwukunda sinzi cyane cyane ndabwira nk'abantu bajya basohoka mu bindi bihugu byose birikunda cyane ibindi bihugu byose birikunda cyane ibyo ntabwo ndabibona mu Rwanda ariko nifuza yuko natwe twabigira tukamera nk'abandi kubera ko ntabwo twasigara inyuma nkuko tugeze dushaka gusigara inyuma nanjye mu byo naraniye naraniye yuko tutasigara inyuma ariko chance 50% nabigezeho
ibindi bihugu birikunda cyane abahanzi abanyagihugu mu bindi bihugu nakunze kujya mu bihugu cyane cyane bidukikije cyane bose barikunda bakunda ibintu by'iwabo namwe mukunda ibintu byanyu kandi kwa bafite ubushobozi mufasha abahanzi banyu kugira ngo abahanzi banyu batere imbere bagere ku rwego namwe mwifuza yuko bageraho bizabashimisha nya ikindi nababwira nuko mubafashe kubafasha ntabwo ari umushaho kujya ku ndirimbo y'umuntu yasohoye indirimbo kuyijya ukayisura ukayireba ukayirangiza kuri YouTube ye umuhaye nibyo bihagije kiriya kibagira aferi imwe yatanje rero murabizi ku isaha ya saa moya niho dusoza amamara show time naho ku wa gatandatu w'icyumweru gitaha guhera ku isaha ya saa kumi n'ebyiri kugera ku isaha ya saa moya DJ Bob wakoze cyane kwitabira ubutumire musaza n'undi munsi nungenera nzitabira ntacyo kibazo hano ni mu rugo urabizi so mwakoze cyane mwese abantu twabanye ciao ciao.